yagiye ku kazi. Noneho ngiye ku kazi, nyura ahantu kuri alimentation, ngura amazi, amazi manini, ntashatse kuvuga amazina yayo, ariko ni amazi manini, aya ngaya igihumbi, murayazi. Ubwo mba ndagiye. Noneho ngiye kuva kuri moto, kora ni no kwihuta cyane, nari mfite umukiriya untegereje. Noneho mvuye kuri moto, amazi sinzi ukuntu nagize gutya, mbona amazi ngo aratungereje amazi. Mbona aratungereje cyane. Amazi nari ntarayanywaho, nari ntaranayapfundura, biranshanga. Motari nawe barabibonye, arambwira ngo ibyo ni ibiki? Ndambwira ngo reba amazi mu ngozi, kuko twari turi kumwe tukiyagura ngo kuri alimentation. Nahise nurira moto turagenda nyine, ahita arabibona, aravuga ngo ye, ayo mazi ntibeshye ngo uyanywe. Ndavuga ngo ndabigenza gute? Mbanza no kuyajugunya kuko yaranteye ubwoba. Nyajugunye, moto arambwira ati reka reka uyajugunya, genda umuteze ingaru. Atuzi ko basigaye barogana. Ubwo nari nataye ahantu nyine hari intuza, hari umukungugu, motari arambwira ngo ninyagarure, ndayagarura. Motari arayahanagura neza, amaze kuyahanagura neza anyicaza kuri moto. Dusubira hehe? Dusubira kuri alimentation. Ndagenda ndamwegera. Umutipe arambaza ngo ko mugarutse, ndavuga waduhaye amazi, ndabimwereka. Agafuniko kariho siro nyine, karagize pe. Ariko hejuru hari akantu kameze nk'agashinge kapfumuyemo gutya, cyangwa se serenge. Serenge murayibona nk'akaserenge gato, wagira ngo niko bacishijemo. Uwo muhungu nyine nawe arumirwa, anguranira ampandi. Amaze ku mpandi arambwira ngo bura ikibazo n'uruganda, ntago ari twebwe. Ndabyumva turagenda. Motari arambwira tuzi ibintu bisigaye biba, ati abantu mu Rwanda basigaye ari abarozi, dusigaye turenzi ku bintu bijyanye n'uburozi, ati twasimbuye Tanzania. Ndabwira akagira inkuru rero, ati uzi ikintu bari gukoresha ubu ngubu? Ati bari gukoresha ikintu bita sipaguru. Sipaguru, mwa bantu mwereka amabwiriza ukuri, mwebwe mukunda kujya kunywa inzoga, mugabanye kwizera abantu. Icyo cyo nicyo. Niyo yaba ari mukuru wawe, niyo yaba ari murumuna wawe, niyo yaba ari muvandimwe wawe, niyo yaba ari icyo amashyari yarateye, ntabwo wamenya iki nakwangira. Wo mu mutima wawe ntabwo uba ubizi, ariko afite ikintu ari kukwangira. Wijya mu kabari rero ngo wumve ngo hari umuntu wizeye aho ngaho, ngo urabimusigiye. Nurangiza ngo ugiye kunyara, ngo ugiye nguraje, ngo ugiye kwitaba telefone, usize inzoga aho ngaho cyangwa ikirahure, kwa kundi babahereza ibirahure mwe kujya mubikoresha. Mwe kujya mukoresha ibirahure, niyo wanagikoresha gikoreshe rimwe, nugenda ntongere ukagaruka ntongere kugikoresha. Ibintu byasubiye urudubi. Ubu ni abarozi, Abanyarwanda muri gukoresha ngo sipaguru. Sipaguru bayishyira mu byo kurya ngo cyangwa kunywa. Noneho igeze mu nda iragenda ikabana, yangiza igatwika sasa, igakatakata amara n'ibifu byose, ibinyama byo mu nda byose, ikabihindura capati, ikabihindura imboga rojorojo. Noneho kandi ngo kwa muganga ntabwo ari, nta muganga n'umwe niba ari wa Kinyarwanda gute, nta muntu uri kubasha kubigira gute kubivura. Nta muntu n'umwe uri kubasha kuvura iyo sipaguru. Ikindi ngo ni sima. Mutare je arambwiye numva ndumiwe. Sima. Sima iyi, sima iyi. Aragenda akagushyirira mu cyo kunywa cyangwa kurya, warangiza ukarya sima. Iyo igeze mu nda iragenda igakora ntuza beto, ikabetona mu nda mu gifu. Urumva sipaguru sima. Mwa bantu ni ukuri kw'Imana, ikintu muri bwirinde, mwirinde kwizera abantu. Abantu bari gupfa umusubirizo, abantu bari gupfa bagiye gukora ubukwe, abantu bari gupfa bagiye kubyara, abantu bari gupfa batarwaye, batari barwaye. Hari n'abo ngo bari koherereza amahembe, amahembe akamutikura mu rubavu, umuntu akaba arapfuye. Mwari kumwe uyu munsi ari muzima, mu gitondo abyutse yapfuye, ihembe riramuhitanye. Amahembe muri kuyohereza akica abantu. Sipaguru muri kuyikoresha mu byo kurya no kunywa, kubera icyizere abantu babahaye, mukamura abaroze bagapfa. Sima nayo muri kuyikoresha. Mwa bantu mwe turi kugira tumenye ubwenge, ni ukuri ko Imana ikintu nzamenya cyose mukoresha, nzajya nza numbatangaze. Ikindi mwa Banyarwanda mwe mwirinde, ntihagire umuntu n'umwe mwizera kubera ko uburozi bwarenze ubwa Tanzania. Muri kuroga kurenza ibindi bihugu byo hanze, kwa kuri twatinyaga ngo abanijera ngo ni abarozi, tugatinya abatanzania ngo ni abarozi. Abanyarwanda mwasimbuye, kandi nta kindi kiri kubakoresha usibye ishyari.
mufite ishyari n'urwango mu mitima yanyu, niba ari ubuzima bubi mwahuye nabwo, niba ari iki twahuye nabyo, ni ukuri ko Imana nta rukundo dufite, nta rukundo dufite, ntabwo turi gutinya kurangizanya. Irinde kurya ahubwo ngiye, niyo mpamvu umuntu yampfa ko ibintu byo kujya mu birori ibirori bya hato na hato bidateguye, mubyirinde. Ikindi kwako ni ngo umuntu ngo mwarakuranye mwarareranwe, urumva, uri umukobwa, mwarakuranye mwarareranwe, nta kintu yagutwara, ni inshuti yawe magara, ni umuvandimwe, nyine ni kuri kubyita. Ugiye gukora ubukwe urabizi neza ko nta mugabo arabona bebe, icyo gihe araguhitana. Uri umusore n'undi ni umusore, mwarareranwe mwarakuranye, murigana, ubonye amafaranga cyangwa ugiye kujya hanze, we araho aracyari gafifi, umusumbije ikofi cyangwa umusumbije imigisha n'amahirwe, icyo gihe arakurangiza aragukuraho, kandi n'ubundi nakwica ntabwo ari usigarane bya bindi byawe, ya migisha wari ufite arayikura he, ko n'ubundi arayikura he, mu by'ukuri usibye umutima mubi, arakwisha n'ubundi ntagiyeyo, arakwisha n'ubundi ntashatse wa mugabo wari ugiye gushaka, arakwisha n'ubundi ntagiye muri hanze wari ugiye, arakwisha n'ubundi ka kazi wari ufite keza ntaribuka ukajya mu mwanya wawe, n'ubundi ni ukugomwa gusa no kukwica gusa, kandi n'ubundi nta kintu na kimwe biri mu marire bya bindi byawe wari ufite. Reka kwizera umuntu, niyo yaba ari nyoko, niyo yaba ari papa wawe, niyo yaba ari umuvandimwe wawe, reka kumwizera. Abantu babaye babi, Satani yahagurutse. Satani yagize ite? Yahagurutse. Mube maso, musenge cyane, kuko nta kuntu wambwira ko sipaguru iri kwica abantu, sima ikica abantu, bakakoherereza ihembe rikakurangiza. Ibyo nzajya menya byose muri kujya mukoresha, ndajya ndabatamaza hano bashyireho ka rubanda, shanda batamaza. Ejo bundi hari umukobwa wambabaje, uriya mukobwa niwe wambabaje mu buzima bwanjye, yarambabaje, numvise ikiniga kimfashe. Umuntu yari afite ubukwe nk'ejo, uyu munsi arapfuye. Yari muzima, nta kibazo yari afite na kimwe, arapfuye. Azize iki? Azize babantu ngo ni abashuti be, babandi bamuba hafi. Abantuza bo, ubundi bano bantu bano b'impunzi, reka mbabwire ku bintu bijyanye n'impunzi. Urabona zino mpunzi ziba ziri mu Rwanda cyangwa cyane cyane muri Kenya. Ziba ziri muri Kenya. Nta gashora kubwira niyo yaba ari mwene wabo, ntashora kubwira ngo agiye hanze. Ngo dosiye ye ngugeze igihe ngo urabona agiye kugenda. Iyo abivuze bahita bamwica. Bahita bamwica cyangwa bakica umwe muri mwe, niba ari umugore n'umugabo. Ejo bundi hari umugore wapfuye, yari afite akana k'agahinja, bari bagiye kujya muri Canada. Ni impunzi muri Kenya. Ubwo umugore baramuhitana ataka umutwe gusa nkakora kwa dore imbogo. Ubu nta nubwo arwaye igihe, yararyamye mu gitondo hwi. Ndumva umutwe uri kundya ariko, ndumva umutwe uri kundya. Bwakeye yitabye Imana. Abanyamurenge bamwe muri bo ntabwo ari bose, ariko nabo barimo baruzi bararoga, kandi bo bigira ibigoryi, bigira ibigoryi by'ibi, bigira intama, bigira barakure cyane, urumva, bararoga. Rero bo noneho ntabwo ashobora kubwira umuntu wagiye kujya hanze ngo dosiye igeze igihe, ababwire mu muroge apfe. Rero hari igihe wa mugore tugira ibintu by'ubutesi, ugasanga tumeze nk'indangare. Ariko ndabinginze abantu bitwa ngo ni abatesi, ni abantu nyine bari aho. Mukanguke mube maso. Ibintu by'ibirori bya hato na hato babatumiramo, inshuti zawe ikavuga muze dusangire, ni iki? Byirinde, byirinde. Gusangire ko musangire iki? Ugasanga umuntu aragutumiye ngo ngwino dusangire mu rugo. Nta maboko ufite ko wateka ibyawe, ku buryo ujya kuzira akamanyu k'umutsima wiraririye ibyo byandi bigukozeho. Kandi wawe wacana imbabura cyangwa ugacana gaze, ugaterekaho iyo mvange yawe ukarya, ariko iminsi yawe ikicuma, utagiye kwicwa n'izo firiti cyangwa izo nyama bagushyiriyemo. Inzoga umuntu akakwicira mu nzoga kubera ko azi neza ko uzikunda, arakuroze urapfuye kubera inzoga. Ariko niba hari ikintu kibi, ni ukumena amaraso y'undi mwakabyaranye. Ntabwo ushobora kugira amahoro wamennye amaraso y'umuntu. Urayanywa amaraso y'umuntu koko wishe? Ese ni igiki biri bukumarire mu by'ukuri? Ni igiki biri bukumarire? Usibye kwishyiraho icyasha no kumanika kwishyiraho icyaha gikomeye kwica umuntu,
ni iki biri kuma uraryama ugasinzira mu byukuri yararemwe yararemwe arabyarwa ararerwa arakuze ubuzima bwe bwose burangire mu maboko yawe ni wowe urangije guys guys sha muri abagome muri abatindi abanyarwanda bari kurogana mureke kurya no kunywa ahantu hose mubonye giwawe cyangwa uburare amazi si yayandi ingoma zahinduye imirishyo kabone niyo niyo yabarinde wimwizera wimwizera nimbuzi ko ari ikintu umurusha cyangwa se hari ikintu zimupfa wimwizera ngo nyine kwa kundi hano byabajyaga bibiye ngo turi kwiyunga ngo abantu bari kutwunga akomenye nta n'ubwenge tukigira nanjye w'umutesi narakangutse ngiye bura mu buzima bwanjye nuko uko bareka babwiza ukuri nari nzi ko nta muntu wahemukira umuntu ariko ibintu bagiye bankorera mu buzima bwanjye ngiye kugeza izisa nkiri kwivuza nkiri mu maboko y'Imana ngira ngo ntakambe ngire gutendebe ko nakira shamura renze pe murarenze pe murarenze abantu bazakuroga inyasi bakuroga ubukene urumva kandi ari abantu b'inshuti zawe ari abantu wizeraga abantu bakuragiriza ubuzima ujye ukomeza ubungere ku gasozi mwabagome mwe mwabarozi mwe muzapfa nabi nimutihana nimutihana ngo mweze imitima yanyu ubuzima bwanyu buri mu kaga muzashya muzajya mu muriro utazima kuva nakora cyahiganiro kwa Sabe ko Isimbi TV kuva nakora ikiganiro kwa Sabe mwanyeretse urukundo mu mpakuraje nubwo bitanyoroheye ariko ndasenga Imana ngo ikomeze imfashe impu umutima ukomeye yanyu n'urwango mugira none musigaye munarogana musigaye munarogana none heje ndamenye ikintu musigaye none muroganamo niyo mpamvu nanyaga mbona nkabona abantu bari gupfa umusubirizo ejo ngiye ibintu byambayeho biteye ubwoba niba ndatangiye gukora igikorwa cyo gushaka amavangingo ugahita ubonura ni uhite witanguranwa urayifashe ngo reka ngufashe urayifashe urayitangiye urugize gute wishakiye amavangingo kandi atabigusabye kubera wowe ikindi wikwigira maitresse ngo wumve ko ari wowe muntu nyine wikwigira mwarimu muri kiriya gikorwa mugore we niba atabigusabye kujya hejuru uramubwira ngo reka njye hejuru kubera ikigeza bigusaba ni igihe kwa kundi nyine mu gutera akabariro ukumva nyine niwe ushaka kuba maitresse niwe ushaka kuyobora ni ibihe bintu ushobora kwirinda wowe wa mugore we mu gihe uri gutera akabariro n'umugabo wawe umugabo wawe mugiye kujya mu gitanda kandi we wagombye niwe uzi ko we atabigusaba wowe kuki utabigikurira urabizi neza mu mutwe urabizi iby'umugabo wawe arya kumva arishimye ntago ari byo watetse ahubwo watetse ibyo uzi adakunda kurya ariko ndavuga abagabo guys neza yamvuga abagabo ni abagabo ntago ari zambwebwe ntago ari zambwetura ni abagabo shimira cyane abakoze subscribe share na comment Imana ibahe umugisha hanyuma muri kumwe na Mutsoni Mutsoni ubakunda cyane ndabasuhuje rero mwese Imana ibane namwe kandi Imana ibahe umugisha Imana ibagirire neza guys buriya hari ibiganiro tumaze iminsi tuvuga hanyuma noneho abantu bagacukumbura bakarabye n'ibya kera twahozemo bya indi byo mafuti by'ubugoryi bimwe by'ibishegu urumva bakaba bigarura mwe kunshumuza mumbabarire nshumuza ndi mu mwuka muzima ndi mu bihe byiza byo gusenga no kusaba Imana imbabazi no kwiyegereza Imana mwishaka kugira ngo munsubize rero mu mafuti iyo nahozemo uko ntabwo nshaka no kubimenya nta nubwo nshaka no kubyumva kubera ko byarankomerekeje kandi ibintu byambabaje ndashobora gushaka kwifuza ko nasubiramo rero nk'umuntu ufata video imaze imyaka itatu yarangiza akayigarura akayinyereka ntazi ngo inaturutse hehe ko ibyinshi narabisibye sinzi ikintu nshaka wa muntu mbabarira winkura muri mudu nziza ndi umubyeyi habaho kwibeshya bibaho igishegu abantu baragikora twaragikoze na n'ubu hari abagikibikora urumva njyewe rero narazinutswe narabyanze
kubera ko naje gusanga atari ibintu bikwiye umubyeyi muzima muzima ufite abana. Rero mwishaka kunzamurira isukari ngo muza nibyo bintu bya kera nahozemo, ibyo bintu navugaga, ibyo bintu by'ubugoryi navugaga, undi gushaka views, undi gushaka abasabu, maze nabo sukuze. Icyo gihe baraje pe, noneho nyuma tubiretse biretse ngiye kubona mbone nta basabu ndi kubona, nta views ndi kubona, biranshanga. Noneho satana akanyambwira ngo subiramo bisubiremo, ongera bisubiremo, nibwo ubone views, nibwo ubone abasabu, nibwo ubone amafaranga. Nkumva nanone umutima uraje ukambwira ngo yawe bisubiramo, reka mbabwize ukuri, nzabone views nkeya cyangwa abasabu bakeya, sinzongera gusubira mu gishego. Ninzajya namvuga ibintu bijyanye no kubaka n'ingo n'iki, kuko ni ibintu najye nanyuzemo kandi byankomerekeje. Ni ukuvuga ngo nzajya nzimiza mvuge ibiri ngombwa nk'abandi bose b'abari n'abategarugori biyubashye. Ndashaka kwiyubaha, ndashaka guha agaciro indangagaciro yanjye nk'umubyeyi, nk'umumama w'umunyarwandakazi. Urumva, sabu na viyuzi nzabibona kubera Imana. Ntabwo abantu bose babonye amafaranga, ntabwo abantu bose babonye ubukire ari abagize gute, ari abakoze igishego. So guys, aho ugira ngo munsubize nyine munyereke video za kera zo muri 70, video zimaze imyaka igera muri 3-2 mukazigarura, biriya bintu birankomeretsa. Mumbabarire kandi mbasabye imbabazi, murakoze. Muranyumva? Ntabwo igishego nshaka kongera gutobora umuntu wanjye ngo mvuge ngo iki ni iki, ngo iki ni iki, ibi ni ibi, mu mazina yabyo nkabivuga nkatura nkasama. Ntabwo mbishaka, ntabwo nshaka kongera kugira gute kwasama mvuga ibitsina mu mazina yabyo. Iki ni iki, iki ni iki, iki ni iki, uzikora naho nsigaye numva ko biteye n'isesemi. Icyo gihe rero baradushukaga, akatubwira ati rero gira gutya avuga ibi, gira gutya n'imbuza ati biri gutwika, eh byatwitse byatwitse. Baza nanjye sugo gutwika ho, nanjye ndavuga nti nanjye ntabwo ndi busiga n'inyuma, nanjye ngomba ntwike. Ibaza umuntu w'umubyeyi wakomeretse, hakubanza yari na trauma, yari na trauma, hari nari mfite yuriya mugabo wari warankomerekeje. Urane si byo, umuntu ahinduka ku umuntu arahinduka. Ntabwo narinzi ko ibintu nabivuga, n'abantu bari banzikira bavuga ati ntabwo ari mutoni, ntabwo ari mutoni. Ariko uzugira ngo neza neza ujye wumva ufite n'ipfunwe n'isoni zo kugenda ahantu abantu bari, bitewe n'ibintu wivugiye wowe ubwawe biturutse mu kanwa kawe. Guys, niba hari n'abantu bakibivuga mu mazina yabyo, mumbabare mubireke, kuko n'aba buryo nabo barabiretse, n'abandi mwese ni mubireke, biriya bintu ntabwo ari byiza. N'ubundi niyo tutabivuga nta muntu yoba izina ryabyo, n'umwana aravuka yatangira kugira akamenya izina ryabyo. Rero si ngombwa kugira ngo tubishyireho karubanda ngo tubivuge mu mazina yabyo, ariko kubizimiza byo tuzajya tubivuga ho gake tubivuge. Ibyo mwicare mubizi, kuko ntabwo ibiganiro byose hano ntahantu, ntabwo ari mu rusengero, ntabwo ari muri kiliziya, nta nubwo ari mu musigiti. Tuzajya tuvuga ibiri ngombwa, ariko bitari ibyo gushyira hanze ku karubanda, biteye isoni. Siko umuntu abivuga kumva n'urumeza rurazamutse, nkumva ngize ibintu bimeze nk'imbeho. Imbeho ikaza ugasesa urumeza. Guys, ndabakunda cyane. Rero tugiye guhera ku bintu bijyanye n'uburyo ushobora kutaryoherwa mu gikorwa cyo gutera akabariro. Hari ibintu ukora wenda wowe utazi ko ari bibi, ariko nyamara bishobora kubishya imibonano mpuza bitsina. Tuvuge mu cyumba asanze nibwo uri gusasa. Icyo wenda tugira ngo duhere ku kintu cya mbere, ntabwo wigeze uhasasa kare, ntiwigeze uhategura kare. Ubonye asunitse urugarinjiye mu cyumba, nibwo ugiye kugira gute, nibwo ugiye gusasa. Biriya bintu bitabigira gute bitabimuhindurira ubwonko. Ikindi ubwo tuvuga muri cya gihe cyo gutegura iyo mibonano mugiye kujya gukora, ikindi umugabo wawe wenda yavuye mu kazi ageze mu rugo, kandi urabizi ibyo kurya akunda kurya si ibyo watetse, icyo gihe uramubihirije. Ukumva umugore aravuze ngo njyewe nenda tuvuge urugero, niba umugabo wanjye akunda igitoki ngiye nkaba nkunda ubugari, ubwo bibaye ngombwa ko nzajya nteka ubugari, umugabo wanjye azabukunde cyangwa azabureke, ngomba kubumukundisha. Ubwo umugabo araburya, ariko mu by'ukuri ntabwo ari buburyo kubera bukunze,
araburya kuko abagabo ntabwo bakunda kugira amagambo menshi nibyo bazi ashobora kumenya ibintu byinshi cyangwa se akabona ukuntu uri kubikora abagabo muri iyi si ntuzabona rero ufite wambaye ipantaro ngo ubone ufite na ntuza n'igitsina ngo ugire ngo nibwo bugabo oya ngo ubone ufite ubwanwa wasokoje ikiroso ngo ugire ngo nibwo bugabo ntabwo ibyo ari byo bikugira umugabo bo hari ikintu rero abantu benshi bajya wenda bashobora kuba bitiranya ugasanga umuntu nyamuntu ubundi umuntu nyamuntu ni umuntu ufite umutima wa kimuntu ntabwo umuntu nyamuntu ari umuntu muremure cyangwa mugufi cyangwa yambaye neza ngo yaberewe ngo ni inzobe ni mwiza se oya ntabwo ibyo ari byo bintu bigira umuntu ikindi ntabwo umugabo nyamugabo ari ipantaro ntabwo umugabo nyamugabo ari ukuba afite igitsina nta hantu biba bihuriye n'iki no kuba umugabo kuba umugabo ni ibikorwa rero nimvuga umugabo mwumva umugabo nyine ko ari ibikorwa turumvikana noneho icyo gihe wenda mugiye murariye murashoje mugiye kujya kuryama mugeze mu cyumba umugore ntabwo yashashe ntabwo yigeze asasa agiye gusasa kubera ko aribwo mugiye kugerayo ibyo ni ikibazo gikomeye bishobora gutuma yumva wapi mu mutwe bihise bihindura noneho ikindi ushobora kuba wenda muri gutera akabariro wajya kubona ukabona ngo washiri ngo zimya ngo ririya tara ngo baruzimye itara ubwo ari mu gikorwa ngo zimya ririya tara shiri akaba arabiretse akajya kubanza kuzimya itara cyangwa se ari mu gikorwa ngo ndumva ngo radiyo iri gusakuza ngo ntabwo uri kumva ko ari ngo biri kumena amatwi muri mu gikorwa nyirizina umugabo agiye kugabanya byose uri kubimutuma ibyo ngibyo bibishya imibonano birabishye noneho ikindi ukavuga ngo njyewe ndamubwira ibintu nkeneye nituba turi mu gikorwa ugatangira ukamubwira nkeneye kuzajya gusura mu rugo nkeneye kuzajya kureba mama nkeneye amafaranga ya naya urumva umutegeye muri cya gikorwa kubera ko ubizi neza ko nta kintu yakwiba muri mu gikorwa utangiye kugira gute kubimutega muri mu gikorwa ngo urampa amafaranga ngo nashaka kujya gusura mu rugo ngo urampa amafaranga ngo nabonye hari imyenda ngo yaharaye ubwo muri mu gikorwa uri kumubwira amagambo menshi uri kumumena amatwi uri kumukura muri mudu icyo gihe niho ahandi uzasanga yakuzinutswe kubera iki kubera utwo tuntu twose cyangwa urabizi neza ko ntabyo akunda wajya kugira ukamubwira ngo nkuriramo ngo ngiye nkunda ngo iyo nkuriyemo icyo nacyo ni ikibazo ngo nkuriramo mu gikorwa kandi murabizi neza ko abagabo bakunda ibyubahiro bashaka kugira ngo agaragaze ko nyine yakoze akazi yakwemeje wowe ushaka kumwagaragariza kugira ngo umwereke ko ari wowe metrese nyine ari wowe uyoboye ibyo ntabwo ari byiza nabyo ukabona wowe uramubwiye ngo reka ngo njye hejuru umushiri ubwo umugabo akajya hasi kandi ntabyo yagusabye keretse ibyo wabikora keretse wenda yabigusabye ariko mu gihe atabigusabye ntabwo bakunda abantu b'inararibonye muri ibyo b'abakobwa cyangwa se abagore keretse ari nk'umusaza wenda adafite imbaraga nibo baba bishaka gutyo cyangwa se ari umuntu nyine ufite inda nini atabona ukuntu ajya hejuru wenda akavuga ati ngewe njya hejuru nibo bandi usanga umugabo niba ari umusaza cyangwa afite umudigi munini usanga bakunda twa twana dutoya tunanutse rero mu gihe ari umugabo uri n'umugabo atabyibushye kandi cyane atari n'umusaza uwo ndavuga uwo mugabo wawe si umusaza si n'umuntu ufite umudigi munini araringaniye wishaka kugira ngo bari wowe umuyobora niba ubona ashoboye mureke keretse ari wowe ubikwisabiye akabwira ati rero njye hejuru njye hasi ibyo byo birumvikana wenda bimeze gutyo ariko wishaka kugira ngo kwigira inararibonye cyane umwereke ko nguri metrese ntabwo babikunda bashakira ngo iwe amere nk'aho yakuganjije
abagabo bakunda ibyubahiro nk'ibyo bise ku buryo abona ko wananiwe abona ko nyine yakwemeje ibyo baba bashaka wikwigira rero maîtresse wimubwira utugambo twinshi muri mu gikorwa wimusaba ibintu byinshi muri icyo gikorwa ngo uramuteze wimutuma ngo njya kuzimya itara cyangwa se ngo cyane itara cyangwa se radio iri kuvuga cyane cyangwa ashyiramo imiziki cyangwa ashyiramo imiziki niyi kandi mwatangiye ibyo bintu birabishye ibyo bintu birabishye umugore ufite izo ngeso ntazireke noneho iki nanone kibi ku bagore bakunda kuvuga inkuru ukumva umugore bira bintu bikunda kubaho abagore bagira inkuru yabonye nta muntu ari buzibarire umuntu uramurya tuvuga urugero uri mu buriri n'umugabo uratangiye mubwira iby'abaturanyi uratangiye mubwira ikintu byagenze mubwiye byose ibyo mwiriwemo n'abaturanyi cyangwa se runaka abashuti banyu ugatangira ukamubwira izo nkuru wowe nushagira ngo igikorwa kigende neza mubwira amagambo meza mutegure mu mutwe urumva wirinde ko hari ikintu na kimwe gishobora kugira gute gishobora kumwangiza kuko unumubwira amagambo menshi urasanga ntibirabishye cyangwa se ukabona ntago nyine akava muri mudu kubera wowe abagabo bakunda kumva ko nyine yaguhamije abagabo bakunda kumva ko nyine imbaraga zawe zagushiranye ko nyine yakwemeje nibyo bakunda reka rero kwigira inararibonye muri kiriya gikorwa keretse yabigusabye abasaza n'abantu babyibushye cyane nibo babikunda kubera ko nta mbaraga baba bafite baba bashaka umuntu ubarusha imbaraga ari to mpamvu usanga bakunda twatwana dutoya tutari buhumagire twatwana dutoya tunanutse cyangwa se twa dukobwa tunanutse nyine niyo twari dukura ariko abantu babyibushye n'abantu b'abasaza bakunda udukobwa tunanutse impamvu rero niyo ngiyo ni ukubera ko utwo tujya hejuru abagabo bakajya hasi ariko umugabo wawe niba akomeye niba afite imbaraga wimubwiriza ko ari wowe ugomba kujya hejuru cyangwa ngo wumve ko ari wowe wamuyobora icyo gihe ushobora kugira ngo ni byiza ariko atabigusabye ntabwo ari byiza ku muntu w'umugabo ntabwo bimushimisha nabonye inkuru hariya yari ari kubaza uriya mwana bita Hani bintera urujijo nibaza impamvu cya kiganiro bavuye kugisiba nibaza impamvu babihagurukiye biranshanga mu by'ukuri uriya mwana baratangiye abayobozi bwaravuze ngo umwana azajya ajyana n'umubyeyi we kuri kamera uriya mwana ari kumwe na mama we sinzi niba mwabibonye ari kumwe na mama we story yari ya mama we kuba umwana rero bamubaza ibitekerezo uriya mwana ari macuwa afite ubwenge ikindi ntabwo yari kuri kamera wenyine yajyanye n'umubyeyi we noneho ukibaza ntabwo uriya mwana ari we ugiye kuri kamera ari wenyine si we wa mbere si nawe wa nyuma ugiye kuri kamera hari abana benshi bagiye batambuka kuri za kamera harimo ba Kajuri harimo ba Fabrice harimo ba Bwenge harimo abana ni abana benshi bagiye batambuka ku macana agiye atandukanye hako ibiganiro byabo biriho ikindi biriya bintu yamubajije ko atigeze amubaza ibitsina mu mazina yabyo cyangwa amubaze ku myororokere ko yamubajije kuri couple ya Titi na Ntuza na Nyambo mu by'ukuri kandi uriya mwana agiye kujya secondaire primaire biriya bintu barabyiga biga imyororokere biga siyanse yose ni ukuvuga ngo azi byose none se kuki babyigisha abana ahubwo muri primaire usaba abana se kuki babibigisha kandi ntabwo ari byo yamubajije yamubazaga ibintu bijyanye na Titi na Titi Brown na Nyambo impamvu yamubajijeho ni ukuri ya mwana ari inshuti ya Titi na Nyambo ni abashuti be kubera ko baraza bakamusura barabyinana mwarabibonye na nyine n'umwa bameze nkaho ari murumuna wabo bameze nka famiye ye kwa yabajije ati se Titi na Ntuza na Nyambo ubona bimeze bite nge numvise nta cyaha kirimo ni ukuri nta cyaha kirimo ikindi ntabwo ari we mwana wa mbere ugiye kuri kamera hari kamera hari cano nyinshi bagenda babaza aho abana baratangira bavuga ngo abantu ngo bafite ubumuga ngo ntabwo ari byiza ko bajyana kuri kamera kandi mu by'ukuri bari abantu barafite ubumuga barameze nk'aho bari barahejwe
urumva bameze nkaho bahejwe kandi nanone turabizi ne abantu nyine bafite ubumuga bwaba ari ukutumva bwaba ari ubudebire bwaba ari nyine babandi bafite ubumuga nyine bwo bugaragara kutumva kutavuga bisa ukabona n'umwana nyine utuzuye urumva hari ukuntu babiciye baravuga ati abana bose bajye bajya no ku mashuri bashakisha n'uburyo bwose abana bafite ubumuga nk'ubwo ngubwo bazajya bajyanwa ku mashuri basanga hari nk'umubyeyi wenda agiye gufungirana umwana wenda atewe ipfunwe no kuba yarabyaye umwana umeze gutyo ugasanga babamuha bakamuhana cyangwa bakavuga ati ibintu ntabwo ari byiza guhohotera umuntu ni iki umwana agomba kujya mu bandi ibintu nk'ibyo abana babakura aho ngo bari barahejwe nako kunda ababyeyi bagiraga abana bameze nk'uko babona nk'abashyitsi umwana bakamutsimba kure ku buryo batamenya ko abana mufite ibyo barabiciye abana bajya mu bandi abana batangira kujya mu bandi ari ukujya gusenga ari ukujya kwiga ahantu hose abo bana bisanga hamwe n'abandi none ukibaza kuki ku mbuga nkoranyambaga abo bana babaciye bavuze ngo ntabwo ari byiza gukoresha interview umwana ufite ubumuga kandi mu by'ukuri twagize amahirwe wenda hari abanyarwanda bagiye bajya hanze hari abanyarwanda benshi bagiye bajya hanze hari abakongomani bagiye bajya hanze bano bavuga ururimi rw'ikinyarwanda hari abantu benshi b'abanyarwanda bari mu bihugu byo hanze kandi bafite ukuntu babayeho bari batangiye kujya basapotinga abo bana bafite ubwo bumuga urumva hari ukuntu babona abo bana nabo barasigaye biyumva uzi ko abana bashobora no kuzagera bakaba abantu bazima bagakira buriya bumuga bakoroherwa ko niba ari busiyete nini sinzi umwana wari utangiye kujya amenya kuvuga ukabona atangiye kumenya kuvuga wenda ikintu kitari cyiza nyine nabashije kubona kitari cyiza kibi cyane ni ugukoresha umuntu interiviyu ahubwo umuntu babanje kumusindisha biriya bintu nibyo byari bibi kuko umuntu wasinze yavuga ibintu bitagize ariko umwana ufite ubumuga kuza imbere akaba ari kumwe n'umubyeyi we ari kumwe n'umuntu wenda umureberera bagatanga ikiganiro isi yose ikamumenya abafite icyo batanga bakamufasha umwana agasubira mu ishuri umwana akagira iyo ngurube umwana akagira iyo nka umwana akubakirwa inzu umwana akiga agasubira mu ishuri gihe numvaga nta kibazo kirimo ahubwo ikibi ni kwa kundi gukoresha interiviyu umuntu wasinze ariko umwana ufite ubwo bumuga agiye azana n'umubyeyi we bagakora ikiganiro umubyeyi agasobanura ukuntu umwana yafashwe niba ari ubumuga yavukanye cyangwa niba ari ubumuga yabonye yarakuze yaravutse byose umubyeyi akajya abisobanura ariko umwana ari aho noneho kwa kundi kubera umwana atashobora kuvuga umubyeyi we akavuga icyo yifuza ku mwana we kubera ko umwana ntabwo ashoboye kuvuga cyangwa se umwana ashoboye kuvuga ariko ntabwo ari kuvuga neza uwo mwana ufite ubwo bumuga ari kumwe n'umubyeyi we uri busobanure imibereho y'uwo mwana uri busobanure imibereho ye n'uko ashaka ko abaho noneho ba bantu b'abanyarwanda twagiriwe amahirwe bakajya hanze bagatanga support kuri wa muryango wa mwana akikura mu bwigunge wa mwana akabasha kwiyumva nk'abandi urumva ndetse n'umunyarwanda wamuha icyo kiganiro nawe akabona views akabona intuza akabona views akabona nayo mafaranga none arizo views uwo muntu ntabwo ari buzibone ngo abone ayo mafaranga ari n'uwo mwana ufite ubwo bumuga nawe ntabwo ari buhabwe ubufasha kubera ko ntabwo yabone ntabwo yagaragaye kandi abanyarwanda bari hanze bakeneye kugira abantu bafasha mu buryo bugaragara hari abantu bafite imitima mizima bashaka gufasha hari abantu bafite imana bafite muri bo bafite ubumuntu babumva bashaka gufasha none se bazajya gufasha uwo mwana gute kandi batamubonye batamugaragaje kuri kamera ko tubizi neza ko izi mbuga izi YouTube izi TikTok izi Instagram ari nkaho ari nk'umudugudu isi yabaye nk'umudugudu kubera iki kubera ikoranabuhanga nose umwana bazamurebera hehe nimba atagiye kuri kamera ku macana agiye atandukanye ngo abantu bamubone bamusapotinge sinzi niba ari ukugomwa wenda n'ubwo ari gushaka kugomwa abantu kugira ngo batabona views niba ari ukwima inyungu wenda abo bantu bafite ubwo bumuga nimba se twavuga ko ari ukwima inyungu abo bantu bafite uwo mwana umuryango we cyangwa niba ari abantu bafite cana ariko njye numvaga muri rusange igihugu cyaba cyungutse
igihugu cyaba cyungutse kubera ko abo bana nabo baba bari kwiteza imbere n'imiryango yabo bakabaho neza bakikura mu bwigunge ntabwo kubakura mu bwigunge ariko kundi kubabwira ngo nibave mu ngo bibahisha ngo nabo n'abana nk'abandi ngo bavukanye ubumuga ngo ariko ngo n'abana nk'abandi ngo bave aho babahishe ngo bajye mu mashuri nk'abandi none se niba ari bujye ku mashuri nk'abandi nyina nta bushobozi afite baramuboneraho kugira ngo bamufashe guys ibyo bintu ni ukuri sinzi ngiye nabonye ngiye nta kintu byaba bitwaye kuba umwana ufite ubumuga ashobora kujya kuri kamera atasinze ari kumwe n'umubyeyi we cyangwa ari kumwe n'umuntu umuhagarariye agatanga igitekerezo cye hanyuma umwana agahabwa ubufasha n'abantu bari hanze bakamusapotinga ari uko bamubonye gusa ikibi ni ukuzana umwana wasinze cyangwa se umuntu mukuru wasinze yaba umwana yaba umuntu mukuru ukamusindisha warangiza ukamukoresha interiviyu akavuga ibyo wowe wifuza kubera ko wamusindishije ibyo byo ni bibi n'icyaha kibi ariko umuntu ufite ubumuga murabizi nta nubwo buzanakira wenda ni gutya ameze kuzana n'umubyeyi cyangwa kuzana n'umuntu umuhagarariye akabasobanura ukuntu byagenze akavuga niba umwana yaragize yaravukanye ubumuga cyangwa niba ubumuga niba bwaraje nyuma akavuga icyo yifuza ku buzima bw'umwana n'umwana yabasha kuvuga gake nawe akavuga ibyo ashaka abantu nyarwanda muri rusange bari hanze cyangwa bari mu rwanda bafite ubushobozi bakamufasha numva nta kibazo kirimo uriya mwana rero hani kuba yaraje kuri kamera nawe ari umwana ntabwo ari ikibazo kubera ko n'ubundi amenyerewe ku mbuga icyo ni icya mbere uriya mwana akora kuri nuza kuri TikTok aba ariho nase bazafata videwo ze zose bazisibe asanzwe n'ubundi amenyereye imbuga bazafata videwo ziri kuri TikTok bazisibe ndetse kuba bamukoresheje ikiganiro ari kumwe na mama we ikosa ni irihe mu by'ukuri usibye ko tugira ibintu bimeze nk'aho niba ari amashyari niba ari urwango niba ari iki tugira sinzi ikibazo twe tugira ntabwo nzi ikibazo kiri mu mitima yacu pe ubwo ni ukuvuga ngo Sabe niwe muntu wa mbere ukoresheje interiviyu umwana ndetse ba Fabrice na ba Kagiri bazana n'ababyeyi babo ko babakoresha ikiganiro ese kuba yamubajije Titi na Brown kubera ko ari Titi Brown na Nyambo ko n'ubundi ari abantu babana nk'ababesto kuba yabimubajijeho ni ikibazo ni cyaba ikosa cyaba icyaha noneho abanyamakuru babyihaye ariko abanyamakuru nabo bagira ishyari ariko mana we mbega abanyamakuru bagira ishyari buriya nta makuru rero mufite iyo umuntu mu mutima we nta rwango agira ari umuntu mwiza muri we abizi neza ko nta kibazo na kimwe afitanye n'abantu imana iragenda ikamubahisha imana iragenda ikamubahisha mwishimye mwateye hejuru ngo yakoze ikosa ngo yakoze amafuti kandi muri mwese mukora amafuti mushobora no kuba wenda atarariye gusa mukora ngo hari n'andi mufite mwe mutsimbyeho ntabwo mujya mutukana ntabwo mujya mutukana kuri za cana zanyu mugatukana ndetse muzi ko gutukana atari icyaha mu ruhame gutukanira mu ruhame si icyaha kuki wihandagaza ugatuka mugenzi wawe kandi uzi ko ari ikosa ko ari icyaha nta nubwo ari n'ikosa kwanza ni icyaha gutukana mu ruhame arega ni mu ruhame ni nko mu isoko hano aha ngaha kuri kamera ni mu isoko ni nko mu isoko none mwamuteye amabuye mwagize gute murumva ko nyine Sabe yakoze amakosa nyine akomeye yakoze ibyaha pe ikosa ntabwo yigeze amubaza ibintu bijyanye n'imibonano ntiyigeze amubaza ibijyanye no guca imyeyo ntiyigeze amubaza ibintu bibi yamubajije couple ya Nyambo na Titi kubera ko ari abashuti be kandi na mama we yari ahari mama we yavugaga ubuzima yaciyemo n'uriya mwana ukuntu yamutwite ukuntu yamubyaye ukuntu yamureze bitoroshye ariko ubu bari mu buzima bwiza papa w'uriya mwana n'umukire nta muntu utabizi bose papa we n'umukire araje arabahindurira ubuzima bameze neza kuza rero uriya mama akaza akavuga ubuzima yaciyemo nk'umuntu wabyaye gutyo atabiteganyije ari kumwe n'umwana we hanyuma noneho n'umwana bakamubaza nyina hari ntabwo bira iyo ntuza aza kumenya ko ari bibi ntabwo yari kwa prodinga kiriya ikiganiro wenda hari akakatinga akabikuramo ariko nyina nawe ntigeze amubwira ngo bino bintu ni bibi kandi nawe barare kumwe mbese nk'umubyeyi we ni igiki yakoze iyo aza kumenya ko ari bibi yari kuvuga ati mubikuremo ibyo bintu ariko kubera ko babonaga n'ubundi nta kibi kirimo nta kibazo barabya prodinze rero
ariko mwikumva ko mwe muri abere ngo abanyamakuru ngo mwigire nkaho muri abere kubera ko mwese mukora amakosa aho ngaho ku mbuga zanyu ku macano yanyu none mwamwihaye murumva ko nyine ariwe muntu ukoze ikosa ariwe muntu ukoze icyaha mwamuteye amabuye mugabanye akarindi kuko mwese mukora amanyanga mwese mukora amafuti ikindi nibaduhereze batubwire ibyemewe kuvugwa abemewe gutumirwa byose tubimenye tutazisanga mushi mu makosa nkaya ko ibyinshi hari giye tubikora tutazi ko ari ibyaha tukisanga twakoze ibyaha kandi mu byukuri tutabizi ko ari ibyaha bashiraho amabwiriza n'amategeko tukamenya ibyo ibyo tutagomba kuvuga nibyo tugomba kuvuga nawe tugomba gutumira nawe tutagomba gutumira ku mbuga nkoranyambaga yego ariko bwa mbere bari bavuze ngo gutumira umwana ari kumwe n'umubyeyi we cyangwa ari kumwe n'umukuriye n'umuhagarariye ngo nta kibazo kandi bya bintu niko byagenze uriya mwana ntabwo ari wenyine yari kumwe n'umubyeyi we none ikosa ni irihe ese muri Amerika ko bajya bakora gutya bagateranya abantu ugasanga abana nyine baje ari benshi bakababuganiza ari n'utwana duto cyane imyaka ibiri imyaka itatu imyaka ine bakababaza bakore bakabakoresha inzoka abantu bakarishima bagaseka bitewe ni umwana ari macuwa afite ubwenge afite ibyo atekereza afite ibyo ashaka gusangiza abanyarwanda afite byinshi afite ubwenge buruta imyaka ye none niba afite iyo tara bayikomeza bayiryamisha ngo nuko ari umwana ese ntabwo umwana yemerewe kuba yagira na kontera agatangira guhembwa ari muto ni ngombwa kugira ngo azabanze agire imyaka nk'ikiyo ni abona atangire gukora atangire guhembwa ntabwo umwana ashobora gutangira kwikorera agakorera amafaranga ye ari mutoya nonese niba abo bamuvumbuyemo iyo talent yo kumenya uba yashobora kuvuga dore umwana wabonye azi kuvuga afite ubwenge ni macuwa ikindi azi kubyina urumva nonese nimba bizi bakaba barabibonye kuki atabibyaza umusaruro angana kuriya agatangira akagira konti yari mutoya keretse niba gutunga amafaranga bifite imyaka bigize ako mbona handi hose abana babakoresha abana n'abahanzi abana n'abakinnyi b'amafilime nko muri Nigeria nko muri Tanzania nko muri Kenya n'ahandi no muri Uganda no muri Amerika ubuntu twana twaho duto apfa kuba afite talent irenze bagira gute baramukoresha bakamubaza bakamuganiriza urumva ikintu cya mbere kibi nabonye kibi kibi gishora kuba kibi nuko koresha umuntu ikiganiro yasinze abanje kumusindisha icyo cyo ni kibi cyane ni kibi ni kibi ni kibi ariko ukuva umwana ari kumwe n'umubyeyi n'umuntu ufite ubumuga ari kumwe n'umuntu ese none se umwana n'umusaza rukukuri ko mbona hariho ngo nibari muzehe kwizi nibari iki biriya byo buriya bari abasaza baba bafite ubwonko buri gukora neza fresh saba harimo ibwagiye butakara kuki se bakoresha ibintu nka biriya ngo ni naribonye kandi turabizi neza ko umuntu yashaje asubira bwana siko mubizi none se kuki ha muzehe kwizi oya uze sheri wa Titi Brown se nawe nawe nta muntu ujye ubona baba bari kumwe muri za video nyambo ni best nyambo ni best none se sheri umuntu ni aba best yego reka tubitekerezeho neza nge nawe yego ariko Titi afite undi musheri aba mukire gihuguza abahanze yego byanyabyo yego hanyuma nyambose nawe uwa bahanze uwa nyambo nawe abahanze Titi nibyo yakubwiye yego ubuse ntiyagutwitse yarakubeshye ariko ubona ko nawe ibirebye ubona harimo akantu wapi nakanuka aba best ubuse wagira best ukabyemera biterwa n'umuntu oye nyine ari nk'umujama ari umuhungu kuri nje aha kubera iki rero utinye best kandi nyamba mufite hari umukobwa biterwa n'umuntu ine hari abantu nimba Titi ari best wa nyambo na nyunga bamushakamo
je nyine kuri nje nawe nagira wowe ntabwo wamugira wabuze neza ko ari ikintu ashaka oya uriya nyambo yaba agifite icyo ashaka kuri titi ukabishaka bamubwira iki ntabishaka ndebye ifoto gusa kereka mbonye ibyo cyangwa nyine ndi kuvuga kereka mbonye ibyo nabwo kandi ritariho amaribori ikindi kandi ritariho umukushi icyo gihe ngo umuntu ashobora kureba ibintu umuntu akarusha ese yagira amaribori burya hari riba ryarasadutse hari riba ryarasadutse ubwo umuntu aba arya iki ntabwo ari ukurya hari umuntu uba ufite iribori rya nyine umuntu uba ufite ibyo ryaje ahamaga urabibona nyine uburyo ngana ubwo washyukara iwe baba we mana unize ko wakwiyokamira rero reka umbwire ikindi kintu uzongeye kunzana mu biganiro tuvuga uburaya sinyibukunda narihannye narihannye uretse rero ngo ubwire ndagusabye si tuzongeye gukora ibiganiro by'uburaya nubu aha nicaye uri gutuma nshaka ibintu kandi sheri yagiye hanze ngiye kumuca inyuma mana umbabare nanjye si asaba kwifashe ko nifashe nkabishobora kwifata none ntabwo wabishobora nijoro rwara kubisa umukobwa mukuye n'iki umukobwa rwose twapfuye ntibabwire ngo tuvuye ndenge imbere ya kamera nta kamera iri aya nta kamera iri oya ndaza kuza gukora mise ninja mise rumpe imbogo yamfata se imbogo yamfata pe se yakuraho dore imbogo dore imvara dore imara uzanye ibishego hano iyo mvuba twerekaga ni iki iyi mvuba ni mu mvuba hano ni muri fata Jessica ibyiza nyaburanga bya Jessica utwasura gusaho nangaye gusura ntabwo birenze wakoraho n'ubuntu kamukamukira ukoraho nta kibazo yesi nakoraho ayo ntacyo numva nanjye nta kintu numva cyanjye n'urupandaro rutinze kigurisha umuntu ejo nakigurisha undi ejo nakigurisha undi kubera ko nibwo nakuramo ibintu bifatika.